Urwanda n'ubutamu simbeshya hano ni mahanga ntawe utabibona. Aho amagambo ananiwe umuziki uravuga. Wese dushobora kubyina iyo tubonye umuziki dukunda. Hitamo akazi ukunda kuko ntuzigera ukora umunsi umwe mu buzima bwawe. Iyo ukoze amakosa ntiwikosore, ibyitwa kwibeshya. Kurenganywa ntacyo bivuze keretse ukomeje kubyibuka. Ntukareke umuyobozi akuyobora mu nzira mbi. Niba ugerageza gukora ibintu byinshi ntacyo uzageraho. Ibintu byose bifite ubwiza ariko siko bose babibona. Guceceka ni inshuti nyayo itazigera ihemuka. Iyo uburakari bumaze kwiyongera tekereza ku ngaruka zabwo. Kwiyumva ubwawe ni urufunguzo rw'ubwenge. Ibyo udashaka ko bikubaho ntukabyifuriza abandi. Ibintu bitatu bitahishwa igihe kirekire: izuba, ukwezi n'ukuri. Kwifuza gukora ibintu huti bigarinda gukorwa neza. Ubumenyi nyabwo ni ukumenya urugero rw'ubujiji ku muntu. Uburyo ukata inyama zawe bugaragaza uburyo ubaho. Kuba umukire no kubahwa muri sosiyete irenganwa ni amahano. Tugomba kumva intimba ariko ntiturabe munsi y'ibituku byayo. Aho uzajya hose genda n'umutima wawe wose. Ubuzima buroroshye rwose ariko abagabo bashimangira kubikora bigoye. Baho kuri buri segonda nta gutindiganya. Ntushobora kwiga byinshi mu byo wowe ubwawe wumva uvuga. Kora ibyiza byose ushoboye ku bantu bose mu buryo bwose igihe cyose ubishoboye. Niba ushaka umukuru urumbya ugomba kwihanganira imvura. Ubuzima ntabwo ari ikibazo kigomba gukemurwa ahubwo ni ukuri kugaragara. Isomo rikomeye mu buzima: ntukigire utinya umuntu cyangwa ikintu ari cyo cyose. Ibanga ryose ry'ubuzima bwiza ni ukumenya icyo umuntu agomba gukora. Ntukite kugira amazi ku isi ahubwo menya ko icy'ingenzi ari igihe wabayeho neza. Amafaranga ni ugutsinda ntabwo bihindura abantu ahubwo byongera gusa ibyari bihari. Niba ushaka kubaho ubuzima bushimishije bigira intego. Ubaho rimwe gusa ariko niba ubikora neza bimwe birahagije. Witondere kubaho cyangwa ugire mu gupfa. Intego y'ubuzima bwacu
no kwishima. Igisibo kiduha amahirwe no gushakisha ubujyakuzimu bw'ibyaha byacu no kubibonera uburebure bw'urukundo rw'Imana. Akenshi akarengane kari mu byo dukora, akira nta kwemera kandi utange nta rugamba. Isanzure n'impinduka ubuzima bwacu nicyo ibitekerezo byacu bibugira. Ikinyabuzima cyose cyuzuzwa no gukurikira inzira nziza ya kamere yacyo. Ibyo dukora ubu tubisubiramo ubuziraherezo. Ntabwo umuntu agomba gutinya urupfu, ahubwo agomba gutinya kutazigera yongera kubaho. Nubona ikintu gisa nk'ikikugoye, ntugatekereze ko kidashoboka. Ihe kwidagadura kugira ngo wige ikintu cyiza kandi ureke kugenda no kuzubira hirya no hino. Baho ubuzima bwawe mu kuri no mu butabera, wihanganira abakubeshya. Ibitari byiza ku muzinga ntabwo ari byiza ku nzuki. Ubuzima ni bugufi, imbuto z'ubu buzima ni imico myiza kandi ikora ku bw'inyungu rusange. Mubone ituze kandi utuje utitaye ku by'ubuzima bugutera. Igisubizo cyiza cy'uburakari ni uguceceka. Agaciro k'umugabo karenze agaciro k'ibyifuzo bye. Ibikorwa bivuga cyane kuruta amagambo. Kuba inyangamugayo ni politiki nziza. Byakozwe neza ni byiza kuruta kuvugwa neza. Inzira yo gutangira ukunda kuvuga ugatangira gukora. Ibintu byose twumva ni ibitekerezo, ntabwo ari ukuri. Ibintu byose tubona ni icyerekezo, nabyo si ukuri. Ibyishimo by'ubuzima bwawe biterwa n'ibyiza by'ibitekerezo byawe. Ugomba kuba impinduka wifuza kubona mu isi. Niba atari byiza ntukabikore, niba atari ukuri ntukabivuge. Ikintu tugomba gutinya ni ubwoba. Ibitatwica bidutera imbaraga. Hagati y'ingorabahizi hari amahirwe. Ubugingo buhinduka ibara ry'ibitekerezo byabwo.